nuko abafaransa bafitemo uruhare byanze bikunze kwihanurwa ry'iriya ndege ya Habyarimana yishiye abaperezida babiri ariko nta n'igitangaje abafaransa kwica abaperezida muri Afurika bamaze kwica 23 n'abariya barimo ntabyo baziye kwemerera ariko nuko bimeze ushobora kwibaza kubera iki Ubufaransa ubwo turi ku Bufaransa n'ibihugu byinshi byo bagira activité nyinshi muri Afurika no gusumba iwabo activité ndavuga activité militaire zo kwica kuko iwabo bafite kubera bagiye hamwe bishyize hamwe ntibikibaho nicyo mvuga ni Afurika itishyize hamwe ibyo ntibizavaho n'umunsi n'umwe sindumva igihugu cyo muri Afurika kirekarama ubuse ko Rwanda tarekarama security ya Musinga twe cyatumarira biteye isoni kumva acururizwa mu kindi gihugu twebwe ntidukeneye kumucuruza ariko ahingurwa iwabo. Ni Dr Rusabagirishya turi kuganira reka twibande cyane cyane ku gitabo wanditse l'impérialisme sur le dos de l'Afrique aho uvuga uti la cause fondamentale du sous-développement et de la pauvreté de l'Afrique et l'Occident cyangwa se mu Kinyarwanda ukavuga uti ubukene no kuba Afurika idatera imbere impamvu yabyo ni ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ubwo n'Uburayi na Amerika. Muri iki gitabo twakoze ku kiganiro mu bintu bitandukanye ariko nshaka ko twinjiramo imbere mu mashapitre cyangwa se mu bice bitandukanye wagiye wandika nk'iyo ugeze kuri page 112 y'iki gitabo ubona ko utangira uvuga mbese harabagiye uvuga igihugu ku gihugu ku iyi page wavuze ku gihugu cy'u Rwanda. Ku gihugu cy'u Rwanda nacishemo amaso mbona uravugamo nko mu bijyanye n'ihanurwa y'indege ya Perezida Juvenal Habyarimana n'uburyo yakoranaga na Perezida w'Ubufaransa w'icyo gihe François Mitterrand n'ibindi bintu bitandukanye nyine byakurikiye icyo gihe. Reka wenda muri makeya tunyuriremo ibintu wanditse ku Rwanda muri kino gitabo. Nibyo si byinshi mwanditse ku Rwanda ntabwo ari byinshi ku Rwanda ariko ibyo ngibyo bijyanye no gupfa kwa Habyarimana nagize imana mpurana mbona igitabo cya Colette Blackman n'umubirigi wandika muri Le Soir we yari hano igihe bamanuraga iriya ndege igitabo yanditse cyitwa Rwanda Histoire du Génocide ashyiramo ko iriya ndege Falcon 50 ikorwa n'Abafaransa kandi yari ifite secret ifite ikintu bita l'air missile thermique akantu kabeshya missile ikayica hejuru. Iyo dispositif ibeshya missile yirashe iriya ndege iyo dispositif ibeshya missile ikayica hejuru ariko ikidetruiza mu masegonda 10 missile oya iyo dispositif ikidetruiza amasegonda 10 kuryo kugira ngo irase indi missile ya kabiri ifate ngomba kurasa mbere ya 10 seconde. Nuko yuko udafite iryo banga ukajyana lance missile ukarasa missile irayica hejuru nujya gushyiramo indi missile ngo urasi yindi za 10 seconde zirazashize nayo irayica hejuru. Urumva rero biragoye kumva yuko hari undi muntu wari uziriya secret kireka ro Abafaransa babwiye nuko ko uwo muntu aba ari complice w'Abafaransa nuko Abafaransa bafitemo uruhare byanze bikunze kwihanurwa ry'iriya ndege ya Habyarimana yishiye abaperezida babiri ariko nta n'igitangaje Abafaransa kwica abaperezida muri Afurika bamaze kwica 23 n'abariya barimo ntabyo baziye kwemerera ariko nuko bimeze. Iriya nta yindi raporo nasomye yabi ya Mucyo yabi ya Bruegel ubwo Bruegel we nta nubwo nabyumva ukuntu yakoze inatiza agera kuri terrain ariko usomye Colette Blackman arabisobanura neza. Sinumva undi muntu waba waramanuye ya ndege
nk'iyo usobanura uburyo ingabo z'abafaransa zakoraga kiriya gihe mbere gato ya jenoside yakorewe abatutsi, hari abavuga ngo hari uburyo operasiyo icyo yise operasiyo Norwa, ngo bigaragaza yuko ngo ni preve cyangwa se ni igihamya cy'uko repelementaire cyangwa se abo mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda batari bazi yuko cyangwa se ibiri gukorwa n'ingabo z'abafaransa mu Rwanda. c'est pas seulement abo mu Rwanda, c'est pas seulement parlement yo mu Rwanda, no muri France nabyo barazi. Ni ibintu bitari démocratique na gatoya. Parlement niziba zibizi bya bindi bya demokarasi nakubwira. Nk'ubwo iyo operation Norwa ziriya operasiyo zibera abafaransa bohereza abantu babo hano cyangwa imperialiste yose si abafaransa bonyine, byitwa ko baje ari humanitaire, ariko mu by'ukuri atari byo. Baba baje d'abord guhagararira inyungu zabo no gushyigikira umukozi wabo bashaka ko atavaho. Ça n'a aucune relation avec la démocratie. Nka biriya by'indege abafaransa bibwira ko bazabyemera ryari ko aribo bamanuye iriya ndege. Ntibizagutangaza babishyize ku banyarwanda bakavuga ati ni FPR yayimanuye, ukibaza uyu mujyi FPR itarawugeramo, bari bakiri ku murindi. Guverinoma Habyarimana abasirikare bose bari bagihari, ka Kanombe bari bagihari, ka Kigali yari gihari, ka Kacyiru yari gihari, zose zari zigihari. Biragoye kugira ngo umenye wumve neza ukuntu FPR yamanuye iriya ndege. Hariya hari aho uvuga yuko uwari minisitiri w'intebe w'Ubufaransa icyo gihe Michel Rocard yavuze yuko atarabizi ntabyo yarazi, yari aferi ya Mitterrand Habyarimana, kubera Habyarimana yateye comme son fils. Ntabyo yavuga kuko ubundi biteye isoni riga. Harimo n'aba uretse natwe, uretse n'abanyafrika n'abari muri imperialisme n'abari abazungu bose, harimo abari contre ibyo bintu, biriya bintu bakora. Harimo abari contre, harimo abatibishyigikira. Nk'ubu hari byinshi, reka nguhe urugero nko kuri jenoside y'u Rwanda. Bavuga ko abafaransa bari biyimplitse muri jenoside y'u Rwanda. Ababyanditseho cyane ni abafaransa. Ibitabo byinshi nasomye ni abafaransa bivuga, bavuga badenonsa bene wabo. Reka icyo tuze kugeraho kuko no muri situation actuelle by'uruhare rw'abafaransa muri jenoside yakorewe abatutsi. Dusubiye ku ndege, ikintu bita boîte noire cyangwa se agasanduku k'umukara kagaragaza amakuru y'ibyabereye mu ndege ku buryo kakifashishwa mu iperereza ryo kumenya uburyo indege yahanuwe, ko kahise gatwarwa n'abafaransa. Sinzi niba hano mu gitabo hari icyo wigeze ubivugaho. Ndabivuze nta nubwo en fait iriya ndege iguye, umuntu wahageze aho iguye ubwa mbere ni Port Baril ni umufaransa. Donc c'est supposé nta wundi wari kuza nyuma ngo atware boîte noire. Uvuga ko yari abizi, yari abyiteguye. Byose yari abyiteguye. Gutwara boîte noire bivuze iki? Kugira ngo batabona information, kuko iya boîte noire yakubwira neza uko indege yamanutse ukuntu yarashwe. Sinzi ko yibukara kayigeze kubaho umuntu agonga indege abishaka, imbari deprime simbizi, abishaka kandi nawe arapfa, ariko agiye kuyikubita ku musozi yarabanje afunga umwuka. Iyo boîte noire yarabivuze ko mbere yuko agonga umusozi yabanje agafunga umwuka. Nuko boîte noire nta na kimwe cyeshapa. None ukibaza umuntu wayishe afite inyungu runaka yuko inkuru itamenyekana, nuko ko inkuru bavuga atariyo. Ariko ibyo ntibigutangaze, hari amaspekulation, hari n'abemera ko aribo bayimanuye, cyane cyane abanyarwanda bari hanze. Umva rero kuki babyemera ni bwabo sinabona uko mbivuga. Ni za speculation nakubwiraga, ni speculation, umuntu akemera akavuga ibinyoma. Nubivuga je simbona yabihamya, biragoye guhamya. None se yaba abizi gusumba
Colette Blackman mwene wabo cyane yasobanura gute ukuntu boîte noire yabaye disparu yabisobanura gute yavuga ko indege iguye umuntu wayigezeho bwa mbere ari umunyarwanda kugira ngo ahishe boîte noire. Tukiri kuri ibi ngibi mu Bufaransa bwagiye bwamagana cyane bukanabica ku ruhande by'uko bwaba bwaragize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Hashize imyaka 27 bigizwe mu ruhare n'Abafaransa ubwabo ndetse na Perezida Macron navuga ngo abatabandi ba perezida bamubanjirije arabyemera bemera ko uruhare Abafaransa bagize muri jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo myaka yose nibwo bigaragaye cyangwa se nibwo abo Bafaransa cyangwa se Macron nibwo muri make bivuze iki kugira ngo bifate imyaka 27 kugira ngo babyemere. Ariko nabwo nabashe gusoma muri iyo raporo nubwo hari ibyo bemera ariko banivugamo ibintu byiza byinshi cyane bavuga ukuntu bafashije abashonji ufite presence yabo mu Rwanda muri kiriya gihe bagaragaza ko yafashije cyane abanyarwanda muri ibyo bihe. Ibyo ni ibintu bisanzwe cyane ku bazungu. Nta kintu bashobora kwemera na kimwe kibashyiraho ikosa. Ikintu cyose baragerageza bakagiha amafleur kugira ngo umve ngo bafashije abashonji. Bafashije abashonji bashonjejwe n'iki? Niba intambara atangiye muri 90 abaregionnaire France bari abasirikari nta nubwo baba France n'abaregionnaire baje bavuye muri Chad. Iyo bashaka iriya ntambara ntibaranabaye bari kureka abantu bakumvikana bari kureka abanyarwanda bakumvikana bikarangira. Ariko ariko nibo byose icyo gihe ntibaretse guha imbunda abasirikare kuri kote ya Habyarimana abarwana na FPR. Donc icyo simbona ikintu twavuga ngo noneho Macron hari icyo aruje bari abandi nta cyo barusha na gitoya. Macron nawe ni France Afrique nta cyo barusha. Byose bagenda basa n'abavuga bati France Afrique ntikiriho niko kuva kuri Hollande niko bavuga ariko ntigeze ivaho. Babashaka amaforume ukuntu bahindura no maforume na colonisation bavuze ko ivuyeho bahindura forume habaneye colonisation. Donc nta na kimwe bahindura bo gusa bashaka babeshye ko bazi ko baprepara ukundi kuntu baprepara abantu babo. Ariko natekereje mu busesenguzi bwawe kuva mu mwaka wa 1994 nta nyungu zifatika Ubufaransa kigera ku Rwanda kubera ko bwakunze kugira ubuyobozi bukomeza gushinja Ubufaransa uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Nkibaza nise kubyemera no gushaka wenda uburyo bakongera kugerageza ko ibihugu bya Afrika batagifitemo ijambo bakongera bakabonamo ijambo. Nibyo nyine ntabwo bashobora kugenda ngo Afrika. Macron ejo bundi yarabivuze yarashize nk'amezi 2 avuga ati l'Afrique c'est l'avenir de la France. Birahagije ngo wumve ko badashobora kurekura Afrika. Naho mwagirana akabazo gato ibintu byo muri politique ntibiramba c'est pas éternel. Muragirana akabazo gato ariko bamenye ukuntu bigaruka. Kuko niba yihoka akavuga ati l'Afrique c'est l'avenir de la France. Urabyumva mu Kinyarwanda uko nayo wabivuga ati Afrika niyo hazaza hu France hejo. Wigeze umva umupresident wo muri Afrika usubiza icyo kibazo ugira icyo avuga kuri ibyo? Abaperezida ba Afrika hari numwe uvuze ati ibyo bintu Macron yavuze ni biki? Nta numwe. Abanafricanisme bamushuje bari abambanda na bakemiseba ariko nta mo chef d'etat wo muri Afrika yigeze avuga ati Macron ibyo yavuze sibyo. Nuvuga ko ibyo yavuze nibyo. Ati l'Afrique c'est l'avenir de la France. None se nibe ikintu ari avenir yumva bakireka gute? Kandi aba imperialiste ntishaka ntabwo ishaka igihugu kimwe. Ifata region. Ntabwo bavuga ngo urafata Gabon urafata Brazza uretse urafata Congo uretse u Rwanda.
ugomba kugira kuroriya ibihugu bifatanye kuko kimwe kigwikira nk'ubu par exemple muri zone turquoise mu kwinjira mu Rwanda baciye Goma urumva nuba Kongo itari yabo ntibari kubona aho baca donc nta gihugu na kimwe bashaka kureka buryo niba avuga ko avenir Afrika avenir yabo avenir Afrika subwo ni mbabarira umugire nawe usubize niba Afrika ari avenir ya France avenir Afrika ni hano muri iki gitabo n'ubundi ukiri kuri page y'u Rwanda araho wahise uruhuza n'ibindi bihugu cyangwa se n'abandi bayobozi b'ibihugu bya Afrika ubuvuzemo na Idriss Déby bavuze yuko la coopération française s'est ainsi développée au profit de Bongo, Biya, Déby et Adema Mobutu, Sassou Nguesso et des autres. Mwene magambo kugaragaza yuko imikoranire cyangwa se kwa gushaka ko igihugu cy'Ubufaransa gikorerwa cyangwa se abo baperezida bakora mu nyungu zabo birimo abo baperezida bose. Ndebye muri abangaba mbona waravuga ku Rwanda mu impamvu utavuze mu Habyarimana icyo gihe nuko ntiyari ahari kandi waravuga ku Rwanda nyine yari entre parenthèses ariko avuze mu Mobutu avuze mu Idriss Déby aba Bongo Sassou wenda hari abagihari ariko nabona benshi baramaze n'imyaka barapfuye ntibariza tanga ni mwavuze bya za generation ni generation ni baze 30 none se Idriss Déby abo basirikari b'Abafaransa baje mu Rwanda baje bava he muri operation yamushyize ku butegetsi baje bava bariya baje gufasha Habyarimana baze ngo baje muri France baje bava muri Tchad bamaze gushyiraho Idriss Déby muri 1990 bien sûr baje bava muri Tchad Epervier hariho base militaire bita Epervier no muri Centrafrique no baje no donc ni ntabwo bava muri France ni do Bruce baba muri ibyo bihugu nyine nakubwiye ushobora kwibaza kubera iki Ubufaransa ubwo turi ku Bufaransa n'ibihugu byinshi byo bagira activité nyinshi muri Afrika no gusumba iwabo activité ndavuga activité militaire zo kwica gusumba simvuga activité de développement simvuga activité de développement nyumve neza ariko iyo ari muri ibyo bintu by'amatrouble by'amakonflit bari trop actif muri Afrika kuko iwabo bamfite kubera bagiye hamwe bishyize hamwe ntibikibaho nicyo mvuga ni Afrika itishyize hamwe ntibizavaho n'umunsi n'umwe tukireka Afrika igize ikarenuvera conscience yayo Imana ikayivugiramo ikabimwe nayo ku bundi ibyo bintu turiko turavuga tuzabivuga gushika je ne sais pas quand Afrika nidashyira mu bintu ntabwo bizavaho n'umunsi n'umwe tugiriye hano kuri influence y'Ubufaransa mu Rwanda rw'icyo gihe haravuga yuko ikinyamakuru Le Figaro cyo ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere 1997 bavuga yuko Dominique yakiriye cyangwa se yakiriye ubusabe bwa Paul Baril yo kumuha missile solaire zira bavuze zarashe ya yes muri Novembre 93 hagati ya Novembre 93 na Février 94 aha rero niho usobanura yuko ngo ancien attaque militaire rwandais à Paris nuvuga ko hari umuntu witwa Colonel Cyprien Kayumba uburyo yakoranye na Baril wadusobanurira icyo gihe kugira ngo umuntu tarasoma kino gitabo byumve neza hoya ibintu mu byukuri nibi ibyo bintu sigina byanditse byonyine abantu benshi barabizi harimo yakoranaga n'Abafaransa nk'ubu ntibavuga kimwita n'umunyarwanda kuri Habyarimana umuntu yitwa Chole Pascal Chole ni nka wari chef d'état major mu Rwanda ni nka wari nka chef d'état major ngone wakoraga operation yes ni kurwanya FPR ubwo mu byukuri icyo gihugu cyayorwaga n'Ubufaransa
niba chef d'état major ari umufaransa bavuga ngo ni abanyarwanda gute? Ibyo nibyo abanyafrika bakwiye kumenya ko batakiri bo, nibyo nkora mvuga ndabivuga ntimubyumve ko abanyafrika atabahari. Hano hantu mise mbona nkanga avuga Lieutenant Colonel Pascal Chore uburyo ari we chef d'état major hano mu Rwanda mu buryo bure indirect n'uburyo ari we wakoraga ibitero ndetse n'ubwishanyi bushingiye ku moko bwabagaho icyo gihe. Mise mbihuza ni ibintu byavuzwe na Thomas Sankara ugeze kutubwira byagaragazaga yuko batagomba kwishyura imyenda kubera ko iyo myenda mu byukuri ahubwo ari amafaranga basamuye Afurika. Ndahita mbihuza no kuba narabonye abantu bamwe batangiye kwandika bati ni byiza nta kantu gato kuba Ubufaransa bwemera ko hari uruhare bwagize muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ariko ni gato cyane. Yohemeye ikosa la dommage ukumara kwemera ko de dommage kwishyura dommage, c'est ça. Ubona icyo kintu kidakwiye ko niba Ubufaransa bwemera u Rwanda uretse kuba harabayeho perte humaine cyangwa se kuba ubuzima bw'abantu habayeho perte matérielle itagira ingano. Perte humaine ntacyo wabona uyishyura, ntabwo wabona ikiguzi cy'abantu bapfuye muri jenoside yakorewe Abatutsi, ariko Ubufaransa bufite amafaranga, bufite ubushobozi. Urabona bikwiye yuko habaho impozamarira mu buryo bw'umutungo. Ese niba bikwiye ubona byashoboka? Ubundi birakwiye, ariko nk'uko bivuze gushoboka biragoye kubera no kwevariwa iyo dedemajema byakugora, kuko uravuga abapfuye, hari abapfuye nyine barapfa bava mu mubiri siko, ariko sibo gusa, hari n'abapfuye bahagaze, natwe ntituriho. Ntabwo waba uri umunyafrika cyangwa n'umunyarwanda ngo wumve yuko mu Rwanda muri Afurika nicyo gihugu cyakoze jenoside cyonyine. Ariko iyo jenoside umenya aho yavuye niho wakumva yuko Occident yose si Ubufaransa gusa, Occident yose ahubwo ari kwindamuniza u Rwanda. Kubera jenoside hari abantu barapfa ariko ntibapfa, n'abasigaye ntibabasigaye ntibabariho. Nawe urabizi ko n'ubu n'abarokotse jenoside n'abayikoze no kuvuga ngo hari ingengabitekerezo, hari uguhakana, byose bigaragaza ko apangiye si ibintu bigikurikira bikiri ingaruka barangiritse cyane. Bijya gutera n'isoni kumva abanyarwanda bakoze jenoside bonyine muri Afurika. Imperialisme itaraza muri Afurika nta hantu higeze haba jenoside. Iyi jenoside si yanyu, si y'Abanyafurika, yagombye kuba iya imperialiste. Bagombye kwindamuniza c'est pas seulement la France, kuko France ntabwo ari yonyine rega, iyo bashaka ntibari kwikundira. Naguhaye urugero ko Operation Turquoise yaje Conseil de sécurité ya ONU yayisinye yageze hano. Ubundi ntabwo byagombye kubaho, ntibishoboka. Yayisinye yageze mu Rwanda. Bivuga ko uwo nguwo ni nka kumwe ushobora nko kwantidata ikintu runaka cyangwa se ufite gufavoriza umuntu ubizi neza ko ntari mukuri ariko ukamufavoriza. C'est ça, ukamufavoriza. Donc ntabwo iyo Abafaransa bonyine ntibari kubikora. Hari ukuntu bumvikanira kuri Afurika, l'impresse barumvikana bakagabana abantu, kuko ibyarabaye no muri Proche-Orient kugira ngo muri 90 batera Saddam yari ariyo Burusiya, Abanyamerika bagiye gutera Saddam, Russia yagombaga kudashyiraho veto, ariko Uburusiya bwaremeye bajyayo. Kubera iki? Ati natwe turabarikirana muri Afghanistan. Urumva nuko bagira tiri monde Afrika bayiviraho indi imwe. Ntuzagira igihugu na kimwe wishyiramo cyonyine ngo ni Ubufaransa, ngo ni Ubwongereza, ngo bari abantu imperialisme nimwe. Afrika ni nkana ahubwo ko ari Jemisa iri muri agoni isa na les vautours ziri tutotu zose imwe ishaka gufata
partie la meilleure partie rimwe na rimwe bakaturwaniraho kuko iyo wumva igihugu kimwe cyakozwe n'ibihugu nka bitatu bageze no kubera iki bararwana baturwaniramo nka kuriya Cameroun yakorejwe n'ibihugu bitatu na Tunisie buri yatangiye gukorezwa na France plutôt na Italie abafaransa barwana baterana bakuramo ibintu nk'ibyo bibaho muri Afrika rero nizo indamunite zo ntazo bazatanga nta dommage bazatanga nibazireke ariko bareka Afrika sibyo byatunga Afrika nibavemo batureke Afrika ibimwe izitunga irihagije ifite ubutunzi buhagije ifite abantu bahagije ifite abajene bahagije donc ifite ishobora guproduza ifite miliyari na miliyoni 300 nuko ifite n'isoko yakwihaza dakeneye abandi yego hari ikintu mu gihe cya colonisation bitaga diviser pour régner cyangwa se oya kiriho na article ya kabiri ya imperialism diviser pour mieux régner yajyahe ya hari nigize kubivuga ushize sinzi bavuze ngo iyo imperialism ngo iyo charte de l'imperialisme yandikiwe ngo yanditswe ryari yasinywe nande yandikiye Washington ariko ushatse kuyibona wayibona muri musée royal ya Belgique musée royal d'Afrique centrale musée royal d'Afrique centrale ifite amarticle 28 iyo musée kabiri muri Belgique de Brabant province Brabant hari ibintu bimwe nagiye mbona nk'ejo bundi nabonaga umuryango wa Lumumba bamusubiza iryinyo yes bavuga ngo barasubiza iryinyo rya Lumumba fete ubwo ni nka bikaca mu rukiko bukumva ibintu ukabona ibintu bifite valeur ingenda ribajije buriya biriya ryinyo rya Lumumba rimari iki Kongo cyangwa se kuba riri muri musée y'Ababiligi bimariye iki Ububirigi kujya muri iyo musée urishyura ni naho hari sikorete ya Musinga umurambo wa Musinga umwami w'u Rwanda hari Televerine nawe hariya muri iriya musée hari byinshi byo muri Afrique centrale byinshi ugiye marishyura binjiza amafaranga menshi kandi ibya Afrika gusa sindumva igihugu cyo muri Afrika kirekarama ubuse ko Rwanda tarekarama sikorete ya Musinga twari cyatumarira biteye isoni kumva acururizwa mu kindi gihugu twebwe ntidukeneye kumucuruza ariko ahingurwa iwawe tumenye we biteye isoni kameme biteye isoni hatabarijwe Mutara Rudahigwa ukamenya ko hari hano ukamenya hari nyine hari nk'Imana Mushirarungu ukamenya mbese ubwo ukamenya ko we biteye isoni byo rwose nawe urabyumva kumva ko hari ikindi gihugu gifite umuntu wawe nawe ari umwana wawe ku muntu yaramutwaye nawe yarapfuye umva bitateye isoni hakaba hari n'umunyarwanda ujya kumwiyumiza akishyura ukishyura kugira ngo urebe nawe bakwemera b'umusherisheje ugomba kwerekana teme yawe de recherche bakakwemerera ukishyura ureba sogokuru wawe biteye agahinda kameme sibyo Dr. Swenda dusoza ikiganiro akenshi iyo uvuze cyane ku bibazo biba byiza iyo nasoje uvuga ku gikwiye gukorwa reka turebe ku Bufaransa bavuze ati sibwo bwonyine ariko reka tuburebe nk'abari imbere muri operation turquoise muri jenoside yakorewe Abatutsi nicyo gihugu kigaragara cyane wenda ibindi byaba abafatanyacyaha ni nk'iki ubona u Rwanda abanyarwanda n'abanyafurika muri rusange bakwiye gukora cyangwa se nihe reaction bakwiye kugira kuri urwo ruhare rw'Abafaransa uzi burya igituma iyo tuganira nta kubwira igihugu nuko nta gihugu cyo muri Afurika cyafata initiative nziza ishoboka ari kimwe ngo kibishobore naguhaye ingero z'aba perezida
bishwe kubera bafashe initiative nziza. baza ba Thomas Sankara, Thomas Sankara, ba Kwame Nkrumah, abandi ba Gaddafi ni benshi. Rero Afrika ntiyari kwiye kurebera ibyabaye ku gihugu kene wabo ngo ibifate ko bitabareba ari blague. bari bagambura agira uti kwemera Ubufaransa kuba bwakemera ko bwagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, hari icyo byakwiye kubwira bya bihugu byo muri France Afrique cyane. Byakwiye kubwira ibihugu si icyo gusa, ahubwo n'ibihugu byose bituranye n'u Rwanda byagombye kumva ko iyi jenoside atari y'u Rwanda, ni jenoside ya Afrika. Kuko mu Rwanda uyu munsi, ejo ni ikindi gihugu. Ibyabaye mu Rwanda ntibyareka no kuba ahandi. Kubera iki Afrika ikareka kuvuga ngo iki ni igihugu? Bari magambo ntabwo Dr. Rusa bagira icyo ajya yemera ikintu bita nationalisme cyangwa se hari uburyo nyine nk'ubu tuvuge mu Rwanda nabonye hari mouvement panafricaniste, ariko ugiye kureba ibikorwa bihari national ubona biri national. Ntibaza nyine we sinzi ukuntu nabyita wenda mu Kinyarwanda, ariko reka mbyite nko mu Gifaransa egoisme national. Ntabwo ubona yuko wenda ari yabe ituma muri make icyo ni kwita egoisme national kuba ntibindeba muri Sudani bari kwicana. Sudani iwacu tumeze neza nta kibazo. Hanyuma rero kuba muri Somalia ko muri Ethiopia mu iminsi hariya biriya bya Tigre bari kwicana. Ethiopia na Korea yacu ahantu nubwo twebwe turi na pays enclave, nta hantu duhurira na Ethiopia, bya bintu ntabwo bitureba. Icyo numva ko ari ikibazo se. Ethiopia iri kure yacu ariko France iri hafi yacu, babisobanura gute? Nationalisme ntacyo yageza ku bantu. Nta muntu wabaye mu nationaliste nka Hitler. Il était trop nationaliste. Yavuga ko umuntu nyaba ari umudage. Yes. Urumva nationalisme ntaho yabagejeje. Ubu bagize conscience bajya gushyiraho Union Européenne ko ari kurwanya iriya nationalisme, kandi urabona ko plus ou moins bibayeho neza. Uretse nyine ko abanyamerika bagize ishari bagashaka ko Union Européenne idakomera, nibo bari ko barayisenya n'abatumye mu Bwongereza buvamo n'amashari na Amerika ubona biri close cyane. Biri close n'aho babakolonije ni bamwe. Burya Ubwongereza bwakonezaga Amerika, ariko Amerika barabongereza abenshi. Amerika murabizi ko itabaho n'abari abantu n'abanyaburayi. Urumva rero nationalisme ntaho yageza ku gihugu cya Afrika. D'abord niyo nationalisme nta n'uwishoboye bapfa kuyitirira, ariko ntabyo bashoboye kubera ntibitegeka. Bategekwa n'aba imperialiste. Kenshi nubona n'amareaction bagize nibo bategeka. None se wahize ngo mu mbuto kwakira zone turquoise, hari icyo yapfaga n'u Rwanda ko ari uko yakoreraga abashebuja. Rero ibyo Afrika ikwiye kuvamo. Nationalisme ntaho yatugeza. Ibyo tuba tuvuga ngo ari umubyeyi cyangwa ari umuhungu, we hari amadiscours nagiye mbona mu madocumentary atandukanye, ubwe mu mvugo ze yitaga umuhungu wa Mitera. Nago nta kuvuga nk'uko tubivuga wenda ngo ni ngo yari ameze ngo we mu madiscours ye rwose mu Gifaransa cye cyiza cy'abakongore yamusuhuzaga yita umuhungu we. C'est ça. Déjà kumva ko we ntukiri wa undi, ntukiri umuhungu wa Afrika, uri umuhungu wa France. C'est ça. Hanyuma rero dusoza ikiganiro, hari abantu benshi bajya banyandikira bansaba nimero za Dr. Rusa, bambazaho igitabo yanditse cyitwa L'Impérialisme c'est le dos de l'Afrique, kirimo ibi tuba tuvuga n'ibindi byinshi, bakambaza ahantu ashobora kukibona. Ngira ngo ubansubirize kugira ngo n'uwenda yakuza kubimbaza tujye tumusubiza. Bakibona mu Kirezi, Librairie Kirezi. Uretse ko harimo bike, ndateganya indi presiyo vuba bizaba ari byinshi. Nashyizeyo bikeya, ntabyo nari mfite, ariko numva bikiriye. Gutekereza byinshi nibwo ubonye ko abantu bagikeneye. Bose nanjye baranyandikira benshi. Bivuze iki kuba bashaka igitabo kirimo ko kuri?
abanyafurika benshi ibi turi ko turavuga benshi barabyumva nuko gusa babyumva nyine ariko ni byiza n'abajene babyumva badafite ijambo muri politike ariko ce n'est pas dit ko ejo batazarigira byaba ari byiza bamenye kuko navuga ko ikibazo Afurika ifite nuko itakizi ko gihari kuko nk'ubu niba Afurika yumva ko iri muri Nations Unies cyangwa iri muri Banki Mondiale cyangwa nuko utamenya yuko idahari niba bazana iki kintu cya ONU gikorera Afurika ari tribunal yarahe gusumba ibindi nuko ko nta ihari mu by'ukuri tugize Imana rero Afurika yabimenya kuko irihagije nta kitageraho irihagije ni nacyo gituma ubona ibura amahoro si ugukunda abanyafurika nuko bakeneye biri muri Afurika niyo makuru avuze ko bakunda kubwiye ngo ahazaza h'Ubufaransa na Afurika ni Afurika ntabwo ari des individus africains n'abari babo barabirukana n'ubukungu bwa Afurika iki gitabo hari abanyamahanga bakigusaba b'abanyafurika cyane n'abazungu ahubwo hari n'abazungu bakisabye hari umubirigi hari ababirigi navuga ko badatekereza kimwe hari umubirigi ufite projet yitwa Alain tumaze kuba inshuti cyane Africa live as one urumva ni umuzungu Africa live as one mfite document zimeze gutya we arakangurira abanyafurika yes aravuga ati Africa live as one uvuze ako kantu mpitanibuka ko muri commentaire hari abantu bavuga bati uriya mugabo kweri abazungu bamutwaye ikikomo n'abanga iyo uvuze ati hari umubirigi w'inshuti yanjye hano uhita yibaza hari buriya agatangara ati ntabwo nzi ko Dr. Rusagira abazungu bari inshuti hari abazungu benshi ahubwo batumva bari kubibaza igituma Afurika idatekereza batekereza nk'abafricaniste nk'uwo nkubwira avuga ati abazungu ni abantu babi cyane n'umuzungu n'umubirigi yitwa Alain Baden ati abazungu ni abantu babi cyane barashaka kuexploita Afurika gushika isi ishire ati igihe itazaba imwe ntabwo bazayiva mu nzara iyo projet nzara kuko document nazakakwereka ndabifite muri computer rwose Africa live as one n'umuzungu hari n'ikindi gitabo nuko nagitije yanditseho Pierre l'Afrique n'umuzungu wacyanditse Pierre l'Afrique abwira ukuntu biba Afurika cyane cyane bavuga biriya bihugu bifite umutungo kamere munini byinshi usanga rimwe na rimwe mu Rwanda bataruvuzemo ariko barakubwira ibihugu ukuntu imperialism yiba Afurika rega biri byose cyane niba makuru yubuka kagenda office nabo bati l'Afrique na avenir ya France ikindi mushaka kumva nigi utunzwe na Afurika ijana ku ijana reka Dr. Rusangushimire ku mwanya waduhaye ndetse n'ibitekerezo bitandukanye wadusangije ngira ngo nk'uko ibya Afurika nabyo ari birebire ni nako natwe tugusaba kenshi ko tuganira ku ngingo zitandukanye zireba Afurika ntekereza ko wenda naho ubona ko ibiganiro ko hari umusaruro bitanga ngiye umusaruro ngomodera mu kuba abenshi babikunda bafite n'inyota yo kumva ibyo bitekerezo rero nashimira n'abantu badukurikiye kandi bakomeza baduha n'ibitekerezo bimwe mu bibazo nkubaza hano hari ibyo mba nahawe n'abantu badukurikira nabo ndabashimira nakwifuza ibihe byiza nkakubwira nti naho ubutaha murakoze cyane hanyuma uriya ibiganiro byawe uzaba biteguye kibe burya simba nateguye nicyo kimwe rimwe na rimwe uzamba bare ni nkubwira ibintu ugasanga ndavangavanze sintegura n'umunsi n'umwe umbaza ikintu kikaza kivuye mu mutwe gutyo impamvu nabiguteguza cyane nuko nabonye ko n'amatariki ibintu byabereye ibyinshi ubizi ngira ngo teori ubuzumva niyo wakibeshya itariki wenda ukibeshya itariki wari kuvuga juye ukavuga juin ntabwo byakica teori icyo tuba twavugaga oya ushobora kwibeshya itariki cyangwa nkibeshya umwaka kuko simba nabiteguye se ni ibintu biza spontanément sinzi ko umva spontanément c'est que ça veut dire ni ibintu biza spontanément rimwe na rimwe ukumva icyo twavugaga ngasimbukira ku kindi ugasanga ndabivanze nibyo byiza kuko nzi ko wasomye ibitabo byinshi ufite ubumenyi bwinshi butandukanye hari ikintu bita kuba esclave ya de mémoire ni kibi cyane kica
ibyo wateguye ugabura uko nguko nta tundi tuntu Ushize ku ruhande ntabwo biryoha. So ndagushimiye kandi navuga ngo komereza. Murakoze cyane.